Hello! Ubu noneho mwegerejwe serivisi za MTN na Airtel hano muri Anelix Company Limited. Muti gute rero, hano tubafasha kubitsa no kubikuza kuri mobile money amafaranga yariyo yose wakenera ndetse no kugura amayinite. No kuri Airtel nuko, kuko hano tubafasha kugura amayinite, kubitsa no kohereza amafaranga. Nikaribu mwijya ahandi kure kandi izi serivisi mwazegerejwe hano. Muhawe ikaze muri Anelix Company Limited.